makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye Habimana Abdi amakuru agarajwe na François Hirwa ikaze makuru muri ijoro tubabwire ko witwa Stanislas Mbonampeka ufite imyaka 82 y'amavuko wabaye minisitiri w'ubutabera muri leta yateguye ikanashyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 yatawe muri yombi mu gihugu cy'Ububiligi ku itariki 28 Werurwe umwaka 2024 n'amakuru yanemejwe n'abo mu muryango we afungiye muri gereza iherereye ahitwa Haren mu majyaruguru y'umujyi wa Brussels Mbonampeka yari hatuye indera ari naho yakoreye ibyaha kuko niwe wajyanye interahamwe zisha abatutsi muri seminari ya Karayesi no muri paruwasi Mbonampeka Stanislas akomoka mu yahoze hari prefecture ya Ruhengeri yinjiye igisirikari nyuma akivamo ajya kwiga i Butare muri kaminuza yabaye umwunganizi mu by'amategeko no mukwe wa Mbonyumutwa kuko yarongoye umwana wa gatatu wa Mbonyumutwa yari umukobwa w'imfura Marie Claire Mukamugemo n'umwe mu batangije ishyaka rye ashinga Parti Liberale hamwe na nyakwigendera Rando n'abandi igihe cya Hutu Power mwaka w'igihe 1993 Mbonampeka na mugenzi we na mabyariro n'abandi biyomoye kuri Rando bashinga Peri Power yifatanyije na MDR ndetse na CDR mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi nka Minisitiri w'Ubutabera nawe yitabiriye gahunda ya Leta yo kurimbura Abatutsi ahereye aho yari atuye aho ngaho indera interahamwe z'indera ndetse n'abasirikari babarizwaga kwa Jenerali Nsabimana ngo kuko nawe ngo niho yari atuye nibo biraye mu Batutsi bari batuye muri ako gace barabitse bacunze Ababiligi bamaze gusiga Abatutsi babajyamo barabica tariki ya 11 mata mwaka w'1994 Mbonampeka yahungiye mu cyahoze ari Zaire nyuma ajya muri Cote d'Ivoire bamwe mu buhungiro nyuma yaje kujya mu Bufaransa abifashijwemo n'abandi bagize uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ariko yimwa ubuhungiro nanone ahubwo umuryango uharanira inyungu z'abacitse ku icumu zimushyikira ndetse zimushyiriraho impapuro zimufata mu mwaka wa 2008 Mbonampeka kandi yari umunyamigabane wa Radio RTRM naho mu yandi makuru dukomereje mu ntara y'uburengerazuba mu karere ka Rusizi abajyanama bane barimo Ndagijimana Rui Munyemanzi wari umuyobozi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Rusizi beguye ubwegure bwabo bwemejwe n'inama idasanzwe y'inama njyanama kare ka Rusizi yateranye tariki ya 2 Werurwe umwaka 2024 byinshi kuri iyi nkuru Sitio Ndori abitugezeho Ndagijimana Rui Munyemanzi wari ushinzwe iterambere ry'ubukungu abandi beguye ni Kwizera Jovan Fideli wari vice perezida w'inama njyanama y'akarere ka Rusizi na Mukarugwiza Josephine wari perezida wa komisiyo y'imibereho myiza na Jean Damascene Habiyakare aba bajyanama bose banditse bavuga ko beguye ku mpamvu zabo bwite nk'uko bisobanurwa na Monique Uwimana wari umunyamabanga w'inama njyanama wayisaba umuyobozi w'agateganyo w'inama njyanama y'akarere ka Rusizi cyadutunguye kubera ko ni umujyanama wafashe icyemezo nta bajyanama bafashe icyemezo buri wese ku giti cye tubona yanditse natwe dusuzumiza baruwa base twemeza nyine njyanama y'akarere ka Rusizi nk'uko twatangiranye inama namwe twabonye mu baruwa y'abajyanama bagenzi bacu bagira muri bane basaba kwegura cyiyemo nyine kubera ko ari abajyanama tuzakira gutyo dushingiye kuko mu mabaruwa yabo bose banditse ko ari impamvu zabo bwite zibateye kureka izo nshingano natwe nk'abajyanama turabibemerera kugira ngo bafe nyine mu nama cyanama banarekane izo nshingano kuko buryo umuntu yamaze kugaragaza ko ibintu abivuyemo ku mpamvu ziba bwite nta mpamvu yo kubimuzirikiramo cyanatuma bikora nabi ntabwo byabura ntabwo byahora kubera ko abajyanama
mu karere ka Rusizi kimwe no mu tundi turere tugize igihugu abari abajyanama 17. Byumvikane ko iyo havuyemo umwe umwanya wiwe usigara nyine za nshingano zisigara zisaranganywa n'abajyanama kugira ngo batabonekamo icyo. Uwimana yavuze ko nyuma yo kwakira ubwegure bw'aba bajyanama batanu mu kwezi kumwe bagiye kureba ikigenwa n'itegeko mu bijyanye no kubasimbuza. Icyo ntikiboneka ariko habaho kuvunika kw'abajyanama basigaye mu rwego rwo kwirinda ibyo. Bagiye gukurikiraho iki? Kigiye gukurikiraho turareba ikigenwa n'itegeko. Turareba icyo itegeko ribivugaho nyine iyo umujyanama avuye mu nama njyanama hakurikiraho iki? Turareba itegeko. Inama njyanama y'akarere ka Rusizi isigayemo abajyanama 12 kuko aba bane beguye nyuma y'aho Umukiza Beatrice wari perezida w'inama njyanama yeguye tariki ya 16 werurwe muri uyu mwaka wa 2024. Iyegura rya Umukiza kuri uyu mwanya byabaye nyuma y'aho yari yandikiye umuyobozi w'akarere ka Rusizi Kibiriga Aniseti amusaba ibisobanuro ku ibarurwa y'ubutumire mu nama yo gutegura gahunda yo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Ni ibaruwa yagaragayemo amakosa y'imyandikire nk'uko umuyobozi w'akarere yisobanuye. Yavuze ko nk'abajyanama batunguwe no kubona amabaruwa y'abajyanama bane banditse basaba kwegura ku mwanya w'ubujyanama. Iyi nama yabaye itemerewe gufatiramo ifoto n'imwe yabaye mu gihe muri aka karere hamaze iminsi hari umwuka utari mwiza hagati ya njyanama na komite nyobozi. Ngendi Sitio Ndori, Uniflash TV mu karere ka Rusizi. Arakoze cyane. Andi makuru yakomereze mu nteko nshingamategeko y'u Rwanda. Abadepite basabye leta gukemura ikibazo cy'ubucucike buri muri za transit centers abahajya ngo uburenganzira bwabo bukubahirizwa. Komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda n'uburenganzira bwa muntu ivuga ko iki kibazo bagishyikirije inzego zibifite mu nshingano kandi ko kirimo gukorwaho. Minati Bugwaneza tugeze inkuru ku buryo burambuye. Hanyuzwa abantu by'igihe gito hagamije kugororwa ntihakunze kuvugwaho rumwe mu baturage. Hari abagaragaza ko kujyanwayo bidasaba kuba hari amategeko warenzeho kuko rimwe na rimwe habamo mu nyumvishirize. Abagize inteko ishinga amategeko ubwo bagezwagaho raporo ya komisiyo y'ubumwe bw'abanyarwanda n'uburenganzira bwa muntu, bamwe muri bo bagaragaje impungenge z'ikibazo cy'ubucucike mu bigo binyuzwamo abantu by'igihe gito bizwi nka transit center, ndetse ko ihame ry'uburinganire bwa muntu usanga ritubahirizwa bitewe n'imikorere mibi yabyo. Nimagaruka ku kibazo cy'ubucucike mu magororero, impuzandengo iragaragaza ko ari bigeze ku 147 2022-2023 bivuye ku 129.9% ku 100 muri 2021-2022 bigaragaza ko birimo kuzamuka. Nifuje kubaza niba nyuma y'iki gihe wenda hari amakuru baba bafite, niba ayo mabaruwa yarateguwe, ni kugira ngo tunamenye yuko iki cyizere baduhaye cy'uko mu minsi mike bishobora kuba byaratangiye gukoreshwa mu gihugu hose. Imibereho y'abajyanwa mu bigo binyurwamo by'igihe gito za transit centers, nibajije rero impamvu aha ngaha ahubwo hatabaho kwagura hakabaho gukurikirana imikorere ya transit center. Ku bwanjye rero nkumva icyakurikiranwa na komisiyo ihoraho y'umutwe w'abadepite ari icyo gukurikirana ingamba zo kuvugurura yaba imikorere ya za transit center, kuko kuvuga ko ari imibereho y'abari muri ibi bigo numva scope yaba ari ntoya nk'uko ba president wa komisiyo yabivuze. Bitewe n'imikorere y'ibi bigo binyurwa mu by'igihe gito, nge nkumva rero twabigorora tukavuga ko hakurikiranwa imikorere y'ibigo binyurwa mu by'igihe gito, kubera ko nitureba ibijyanye n'imikorere hazarebwa n'uko bakirwa, harebwe uko babayeho, harebwe uko bitabwaho, harebwe uko babona amafunguro, harebwe ibintu byinshi. Nkumva rero tuvuze imibereho ntabwo byumvikana neza kurusha nk'uko twavuga imikorere,
bishoboka ubwo komisiyo ndiragira iki bivugaho. Honorable Veneranda Nyirahirwa, perezida w'iyi komisiyo, avuga ko mu bugenzuzi bakoze basanze iki kibazo gihari koko, ndetse ko babishikirije inzego zose zirebwa n'iki kibazo, kandi ko bazifitiye icyizere ko hari kizakorwa. Naje ubucucike ko buri kugenda buzamuka mu magororero, hanyuma zimwe mu ngamba batugaragarije hari amabaruwa agiye gutegurwa, mwabonye ingamba nyinshi Ministeri y'ubutabera yagaragaje zirimo no gutegura aya mabaruwa yandikirwa uturere kugira ngo hagire ibitangira gutegurwa. Ikibazo yari afite ni ukumenya niba koko twaramenye ko aya mabaruwa yabashije kugerayo. Mu by'ukuri ntabwo twavugishije uturere cyangwa minijiste kugira ngo tumenye niba byarakozwe, kuko dufitiye icyizere inzego nk'uko izi ngamba zose bazitugaragarije bagiye kuzishyira mu bikorwa, kandi bakagenda bagaragaza n'amatariki. Hari ibizakemuka bitarenze uyu mwaka, hari ibyahawe amezi runaka, hari ibirimo gukorwa. Ni ukuri dufite icyizere ko byakozwe cyangwa biri gukorwa nk'uko bigomba. Ibitari ibyo nk'uko komisiyo yahawe mu nshingano gukurikirana yakomeza ikabikurikirana. Iteka rya Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu ryasohotse kuwa 26 Mata 2018 rivuga ko umuntu ugororwa by'igihe gito mu kigo kinyurwamo by'igihe gito agomba kumaramo igihe kitarenze amezi abiri. Iyi ministeri kandi iherutse gutangaza ko mu rwego rwo kuvugurura imikorere y'ibi bigo bigiye kuzahindurirwa izina bikitwa ikigo ngororamuco cy'ibanze, aho umuntu azajya agororwa byagaragara ko yagororotse akarekurwa agataha. Eminante Umugwaneza, Flash TV. Kazo makuru dukomereje mu ntara y'Amajyepfo. Mu burezi, umwarimu wo ku ishuri rya Nyanza TTC Eto Gitaramo riherereye mu murenge wa Kigoma ho mu karere ka Nyanza yatawe muri yombi akekwaho gusambanya abana babiri no kubarira amasambusa bakunze kwita ibiraha. Ubuyobozi bw'iri shuri bwabwiye itangazamakuru ryacu ko RIB yatangiye iperereza. Togene Shimimana tugeze inkuru ku buryo burambuye. Amakuru yitabwa muri yombi ry'umwarimu Nivuguruzwa Thomas itangazamakuru rya Flash twayamenye tuyakesha umwe mu bayakurikiranye ariko utemeye kumvikana mu majwi n'amashusho. Uriya yatubwiye ko ari ku mugoroba wa mwarimu Thomas ari mu isantire ya Butantsinda mu murenge wa Kigoma mu karere ka Nyanza, abona utwana tubiri tw'udukobwa ducuruje amasambusa bakunze kwita ibiraha. Thomas bigendanye n'uko yari yanyuye yasinze asaba abo bana bombi kumugurisha ibiraha ariko akajya kubirira mu macumbi y'ikigo cy'ishuri rya Nyanza TSS yabagamo. Abana bombi b'abakobwa niko kubyemera. Uyu wakurikiranye aya makuru mu magambo yagize ati "Na urabyumva nk'abana babonye umukire w'umuprofeseri banumvaga ko ahita barangurira ibyo biraha." Thomas ngo bageze mu icumbi ry'ishuri yabagamo yaregereye bya biraha arabirya. Abimaze niko guhita abwira bari abana ko bagomba no kumuha ku bintu muri iryo joro. Gusa umwe muri abo bana uri mu kigero cy'imyaka 15 yarabyanze ariko bari kumwe we arabyemera, maze umwe wabyanze we arasohoka ajya hanze. Usigaye mu nzu ngo bumvikanye ko amusambanya ariko akamuha 10,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Gusa uriya wemeye ngo basambane yongeyeho ko kugira ngo amuhe neza agomba kubanza akinjiza uwasohotse aho kuguma hanze. Uriya wahaye amakuru itangazamakuru rya Flash yakomeza avuga ko wari wasohotse nawe yaje kwinjiza, maze bose baryama ku buriri umwe na Thomas nk'uko uriya wahaye amakuru itangazamakuru rya Flash yakomeje abivuga. Bukeye bwaho rero mwarimu Thomas yatswe amafaranga yasambaniye 10,000 n'ibiraha yariye, maze mwarimu Thomas yanga kuyatanga asaba abana ko basohoka nabo barabyanga, niko kubafungirana asigira urufunguzo umuzamu w'ayo macumbi. None abana basa nk'abavuze induru, naho umuzamu nawe ahamagara umwe mu bayobozi bo mu nzego z'ibanze araza nawe ahamagara umwarimu Thomas amusaba ko yatanga ibyo 10,000 nayo yaririye biraha bikarangira. Mwarimu Thomas aratemba yanga kuyatanga, maze wa muyobozi nawe niko guhamagara daso ziraza zimwambika amapingu zimujyana kuri RIB, naho abana bo bajyanwa kuri Isange One Stop Center kwa muganga. Umuyobozi w'ishuri rya Nyanza TSS iri mu Butantsinda bwa Kigoma Ngabonziza Jeremy avuga ko ibyavuzwe biri gukorwa iperereza ngo amenyekane ukuri kwabyo. Kuko ntabwo kugeza uyu munota ntabwo barakora iperereza ngo tumenye nimba koko byarabaye, ariko barabivuze. Ni nayo mpamvu inzego zibishinzwe zamukurikiranye zikamugeza kuri RIB kugira ngo babanze bagenzure kuko nibyo byarabaye.
Amakuru itangazamakuru rya Flash twamenye nuko umwarimu nivuguruzwa Thomas afungiye kuri station ya Libya busasamana umwarimu Thomas yigishaga mu ishami ry'ikoranabuhanga n'itumanaho Electronics and Telecommunication mu ishuri rya Nyanza TSS ryahoze ryitwa Eto Gitarama afite abana n'umugore gusa hakaba amakuru avuga ko yari yaratandukanye n'uwo mugore twagerageje kuvugisha umuvugizi wa Libya mu Rwanda Dr. Thierry Murangira n'ibyadushobokera kugira ubwo twatunganyaga iyi nkuru kuko gahunda yaduhaye atayubahirije sirimwe cyangwa kabiri humvikanye abarimu basambanya abanyeshuri babafashe ku ngufu uretse uyu cyekwa none mu minsi yashize mu ishuri naryo ririmo utatsinda bwa Kigoma ryitwa Sainte Trinité Nyanza TSS naho humvikanye abarimu barenga babiri nabo baketswe gusambanya umunyeshuri yewe bakanongeraho no kumukurura hinda mvuye i Nyanza nerekeze mu Ruhango muri ishuri rya Sainte Trinité Ruhango TSS humvikanye naho umwarimu wasambanyije umwana wigaga muri groupe scolaire ndangaburezi akamutera inda gusa amakuru avuga ko ibi byose byakozwe iperereza uretse abo muri Sainte Trinité Nyanza TSS bagejwe imbere y'ubutabera bakatirwa iminsi 30 yo gufungwa by'agateganyo ubu bakabafungiye mu iguru rya Muhanga tuje nishimye imana inyanza mu majyepfo y'u Rwanda barakoze cyane tugaruke mu gihe cy'Kigali hari abatuye mu murenge wa Ndubaho mu karere ka Gasabo basaba abo bireba kunoza uburyo gahunda ya hejo neza ngo igoboka uyirimo mu gihe yitabye imana ngo kuko hari abagaragaza ko bibagora bikarangira banze kubikurikirana Banki Nkuru y'u Rwanda BNR ivuga ko igiye gukurikirana igituma hari abadahabwa ubwishingizi kandi mu ntego yayo guharimo ko uwitabye Imana abagomba kugoboka kwigira isa tugeze inkuru ku buryo burambuye we kubwiteganyirize buhabwa abanyamishahara ariko ejo heza yahinduye iyi migirire ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize RSSB cyateganyije ko iyo umuntu yitabye imana uwo yaraze ubwizigame bwe ariwe ubuhabwa hamwe n'amafaranga y'ubwishingizi bw'ubuzima ningirakamaro ariko hari abatuye mu murenge wa Nduba mu karere ka Gasabo basaba bo bireba kunoza uburyo bwa gahunda ya ejo heza igobo kuyirimo mu gihe yitabye imana kuko hari abagaragaza ko bigorana abandi bagahitamo kureka kubikurikirana harimo abavuga ngo baravuga ngo barayibona sibyo ariko mu kuyibona hari gihe ishaki atari uyibonera bikagusaba izindi procedure yenda n'umuntu wamfushije utegeje kuzajya kumushyingura ariko ntabwo bavuga ati nzamushyingura muri amafaranga ejo heza bazamu ahubwo ushaka kujya ku nshuti yawe cyangwa n'undi muntu muziranye akakuguriza ugakemura ikibazo ntabwo zihuta ngo ikibazo ni cyo ahite bagukemura cya kibazo ukemure cya kibazo uhuye nacyo byifuzo nuko iyo service bakora nkuko nimba batubwiye ngo ejo heza izakugoboka mu gihe cy'iki wagize ibyago nabo bazagerageze nimba ne service zigenda gakeye bazikosore zige zihuta nanjye nimba ngize icyo kibazo nkagira ibyo byago menye ngo mfite aho nizigamye sindi busebe noneho baze nyine uhita baza vuba ukemura ikibazo kive mu nzira kuko nabo wari igomwe ukizigama naha tura nyine muri ejo heza tuyirimo turanayatanga pe kuko yaramafaranga aragoboka muzabukuru cyangwa se umuntu yapfushije iyo umuntu apfuye ako kanya kuhita uyabona biragoye hari nabo nzi batana yabonye ahubwo babyumva gutyo gusa nk'itegeko ariko batazi ibyari byo twifuza ko mu gihe umuntu yitabye imana aba murejo heza hajye hazudufaranga tumufashe uwo munsi kuko nibihe ibibazo biba bihari yaba yarazigamye Banki Nkuru y'u Rwanda BNR ivuga ko igiye gukurikirana igituma hari abadahabwa ubu bwishingizi kandi mu ntego ya ejo heza harimo kuwitabye imana bumugoboka Guverineri John Rwangombwa avuga ko aya makuru abaturage bafite ibiyakubiyemo bikwiriye kubahirizwa twakurikirana kuko indekamere kuri icyo cya ejo heza nibyo muri mu kwizigama abantu bakora harimo na n'ubwishingizi ubwishingizi ku muntu wapfuye so niba rero ubwo bwishingizi butishyurwa ubwo ni ugukurikirana tukamenya ikibazo aho kiri ubwo ayo makuru uduhaye sinzi hano abashinzwe kugenzura niba hari icyo babivugaho shira sinzi icyo bakivugaho cyangwa niba ari dirima ari n'undi yagira icyo akivugaho ariko ubundi niko bimeze ubwo atabikoze ni inshingano ze yishe tugomba gukurikirana tukamenya ikibazo uko cyaba giteye kuba kuvuga ko batakwishyura amafaranga bagomba kwishyura byaba atari byo rwose ntabwo
byakorwa. Ikigo cy'igihugu cy'ubwiteganyirize RSSB cyateganyije ko ibigenerwa umunyamuryango wa ejo heza cyangwa umusimbura bitangwa hashingiwe ku mpamvu zirimo kuba nibura yujuje imyaka 55 y'amavuko, apfuye agize uburwayi budakira cyangwa ubumuga butuma adakomeza kuba umunyamuryango, n'umunyamahanga uvuye Burundi ku butaka bw'u Rwanda. Kwigira Isa Flash mu mujyi wa Kigali. Kazo makuru dukomereje mu ntara y'Amajyaruguru mu kare ka Musanze. Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango iravuga ko kuba mu turere tugize iyi ntara y'Amajyaruguru mu mubare w'ingo mbonezamikurire zikorera mu ngo bukiri hasi cyane, ngo kuko mu ngo zirenga 8220 ngo zagwakwiriye kuba azihari ari 319 ngo gusa, ibintu bituma abana bamwe babura aho basigara igihe ababyeyi bagiye mu mirimo. Ni mu gihe bamwe mu bakora muri zimwe mu ngo mbonezamikurire zo mu ngo bo mu kare ka Musanze bagaragaza ko nizihari usanga kubonera abana ifunguro ngo nabyo bikigoranye. Mozonora tugeze inkuru ku buryo burambuye. Mbonezamikurire zikorera mu ngo zizwi nka home based SDGs zikorera mu turere tugize intara y'Amajyaruguru, kugeza ubu hari ng'ibihumbi 391 ngo ni mu gihe zakabaye 8220. Dr. Uwamariya Valentine, Ministre w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango, ati uyu mubare ni muto kuko bituma abana bakiri bato babura aho bajyanwa mu gihe ababyeyi babo bagiye mu mirimo. Mu ntara yose birasabwa rero ko zongerwa zikagera kuri wa mubare n'ubundi wifuzwa, noneho abana bakabona aho babonera za serivisi zose zitangwa mu ngo mbonezamikurire, kuko iyo bagiye hamwe yaba umufatanyabikorwa yaba leta kubageraho biroroshye muri gahunda zitandukanye zo kubafasha mu bijyanye n'imirire cyangwa ibindi byafasha abo bana bigenewe ingo mbonezamikurire. Ariko iyo umwana ari mu rugo akenshi nyine ni naho bahohoterwa, kuko nta muntu bari kumwe, ababyeyi barabyuka bakagenda bagasiga umwana mu rugo, kuko buriya n'abana bato cyane nabo barahohoterwa. Ntabwo umenya ko yariye kuko mutiriranywe, ariko ahandi najya mu rugo mbonezamikurire bizamufasha kutagwa mu mirire mibi. Biradusaba rero gukorana n'inzego ariko cyane cyane n'ababyeyi, kuko buriya ziriya twavugaga ni ziriya ziba mu ngo home based SDGs. Ziriya rero birasaba ko ubuyobozi bukorana n'abaturage n'ababyeyi batuye aho ngaho, bakemeza urugo runaka rwujuje ibisabwa, noneho tugafatanya kugira ngo abo bana koko bakurikiranwe mu buryo bukwiye. Nubwo ingo mbonezamikurire zikiri nke cyane muri iyi ntara y'Amajyaruguru, ngo nizihari zikora usanga zitabasha kubonera ifunguro abana mu buryo bukwiye, nk'uko bishimangirwa na bamwe mu bakora muri izi ngo mbonezamikurire mu karere ka Musanze. Baza ari abana barererwa hano mu irerero, baza bakageza 5:40 bagataha, ariko bibaye ngombwa hakaje haboneka ibyo kurya bya buri munsi baje bararya buri munsi, noneho bakageza ku mugoroba igihe abandi bana batahira. Urukumva rero tubonye ubushobozi abana bakaje bararya buri munsi bakataha 10:00 igihe abandi batahira, byatubera byiza. Ntabwo hagije iyo babiriye uyu munsi nonkaje bazubigishije bati namwe muduhe ibiryo, ugasanga rero babandi bejo bo ntabyo babahaye, ugasanga umwana birushijeho kuvuga wenda te banyimye kabyari bihari. Bishobora kumusubiza nyuma kuko yakagombye guhora abona iyo ndyo yuzuye buri munsi agakomeza akayizamukana kugira ngo ubuzima bwe bukomeze bugende neza. Nubwo ibigo mbonezamikurire bimwe na bimwe bikorera mu ngo usanga bivuga ko nta bushobozi buhagije zifite bwo kubonera ifunguro abana, ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana kigaragaza ko mu kuvuguta umuti w'iki kibazo hagiye kujya hashimirwa ibigo mbonezamikurire hirya no hino mu gihugu, ku buryo muri iryo shimwe hazajya haba harimo ubushobozi bwo gutuma ibigo mbonezamikurire bikora neza. Umuhoza Honore, Flash TV, mu Majyaruguru y'u Rwanda.